Wanyicanye n'umuntu, urashaka kunyicana umuntu. Mwese nabafatanya ikigo ngasigara Mbese yiyoboreye n'ubundi. Gira unabaye, gira Urabona unabaye. twazongera Unabaye. Ntabwo bishoboka. Urabona twazongera gukura hehe? Ubundi wowe uri muzima? Ni amakuru mfite, ni akarengane pe. Ibi bintu rwose ngomba kubishyikiriza abandenze, nawe directeur bakagutwara ko ntabwo ibi bintu bishoboka. Ibi bintu ntabwo byumvikana kabisa. Animateur, Karume kwe, Animateur, Tagura bye, Animateur, Karume kwe, Animateur. Ese abajama turajya étude? Niba ari ibyo animateur tumukwepe. Bamwe barihisha, abandi tumubeshye. Uyu yaraje, ahubwo mwebwe mukarenge. Animateur we. Rero ubu uvuyemo, nanjye kambe ngiye mu ntuza amashikoroka menshi, mbe ngiye mu biro. Ewana, nawe ujya muri rasi. Turongera guhuza nabi. Nabi. Turongera. Animateur, Karume kwe, Animateur, Tagura bye, Animateur, Karume kwe, Animateur, Tagura bye, Animateur. Nese ko mbona uri kugenda ureshya nk'iduyi, bimeze bite? Wese kuba ureshya n'ibibazo byawe kare, kumva bikumariye iki? Ah, umwarimu ariko yavuyemo hariya washinze. Sha, byihoreye. Njyewe umunsi nabyukanye umwaku, nahuye n'ikigoyi ngo ni ari animateur, niba ari igiki cyaje gifite ubugoryi, ntazi ngo ibiki, ngo kwiyogoshesha. Uzi ko nanjye icyo kintu twahuye, ariko nibyo nta n'ubwo twiteretse icyo kintu. Nanjye twahuye kirambwira ati ibiki n'ibiki, ndakibwira ati Uragira ngo nzisige mukoroko nkawe? Ase wowe pete, wowe ubona uri kumenyera umuntu nkanjye, ubona utakora n'ubuzima? Akashajya ugabanya swingi aho ngaho, mwana. Ariko- Ako ntabwo ukibayana na master ko nigeze kubabona. Nta iwacu, nta muntu wigeze yiyahura iwanyu bariyahura. Ntabwo bikiba rwose. Ahubwo mpaye ifege aho ngaho, cyangwa njye nabibwira wa mu animateur nabonye afite amahane, ndahita nyambimubwira. Urasa nawe yakwita. Shyiraho. Nyashyize hano. Akamureka. Mwumve nkwaye ikibiriti, nawe ugiye kugira. Oya, njyewe nshaka senkani y'intore, mwana. Senkani y'intore? Senkani y'intore, cyangwa umwe njye kugura ka strawberry ntabwo. Ka strawberry igura angahe? Ese mwana ajya kakumbaza ibintu ntari bereka kumoke nigendere. Niba wari ucometse, ucomoka. Shaka ugabanya swingi, mwana. Kagendana, nzakagendana agacuma k'urwagwawe, agataro k'inyanya, agakiza k'Imana we. Byagenze bite none? Nzakagendana. Ibyo narakijwe, ahubwo Yesu ashimwe. Ahimbazwe. Ahimbazwe Yesu. Amakuru y'iminsi se ubundi? Amakuru ni meza. Noneho ndabona yarahindutse ubu, noneho wabaye umunyeshuri mwiza. Nubwo nahindutse, hari ikintu ngiye kukubwira nicyo kubabaza. Iki? Nari nzi ko yogosheshe. Ibyo kwiyogoshesha bizanye umuti. Na n'ubu ngubu uranzi animateur avuga ati njye ntabwo nziyogoshesha. Ama animateur ubundi aba agomba kuba afite umusatsi. None se adafite umusatsi yaba ahari? Hari kuba ufite umusatsi, hari no kuba uri inyembarusatsi. Njye mfite umusatsi, ntabwo ndi inyembarusatsi. Aho turi kujyanamo neza. Njye ndi kugendana nawe. Uri kugendana nanjye, ariko njye ubu ngubu ko ariko ndi kugendera mu gakiza, mba numva nateze iyo ndi kugenda. Uba wumva wateze iyo uri kugenda. Ariko se muhu, wenda bitangiye kugenda biza mu masomo yo, bimeze bityo? Mu masomo ho bimeze neza. Ubu isomo ryose wambazwa, njye ndi mubi cyane ubu ngubu. Uba uri mubi cyane. Biriya bintu by'amafizike ujya ubyumva? Physique, ziriya formule, koko ndazumva. Si ubundi physique ni iki? Physique, ntabwo uzi physique uri animateur? Nk'abantu mukiga. Buriya kamuciye muri physique muri make, physique ni imibare. Imibare rero igendeye ku bintu by'uduformule, ntabwo mba mwibuka neza kubera ka kantu urakibuka nawe, ariko nyine ubu ngubu. Biriya bintu uracyabikora muhu? Kakarubwira ngo narakijijwe, tugihurira kubwira ngo iki, ngo Yesu Nari ashimwe. ngize ngo. Nari ngize ngo. Ntiwari ugize ngo, njye nari ngize ngo. Imibare ujya uragerageza. Wenda reka nkubaze wenda ikibazo kimwe mu mibare, iki ese kimwe, ndakubaza. Oya, niyo wambaza 100 njye ndi Witeguye gusubiza? Njye niteguye gusubiza. Okay, ikibazo cya mbere, nk'umunyeshuri wiga neza. Ikibazo cya mbere ni nk'umunyeshuri wiga neza? Oya, ku munyeshuri wiga neza ngiye kukubaza ikibazo cya mbere. Kabiri gukuba kabiri? Si kane se? Ikibazo cya kabiri. Aha. Kabiri gukuba gatatu ni kangahe? Si gatandatu se? Umwana ubanza arimo neza. Ubwo se kabiri gukuba gatandatu ni kangahe? Ubwo? Kabiri gukuba gatandatu ubwo ni kangahe? 42. Kabiri gukuba gatandatu ni 42. None wari uzi ko ari kangahe? Kabiri gukuba gatatu ni 600. Mwagiye musubiza. Wumva ko abizi. 600. Nemera igisubizo cyane, ndeka icyande. Uyu 42. Emera Uyu nguyu icyanjye. 600. Emera icyanjye. Fase ninde, turu ninde? Fose ninde? Turu ninde? Njyewe ndeke iyi nguyu ni shari. Gusa urumva fasa na turubiri. Ubwo urumva nta hantu bihuriye harimo. Ariko aba bana Eh? aba bana rwose nubwo muri kugenda mukiza nawe se Saba harakeye. bwenge we Yesu. wese ni kangahe? Kabiri gukuba gatandatu nawe. Nibagiwe kugusuhuza, cudukoni muvandi. cudukoni Cudukoni. cudukoni urebe. Nawe cudukoni. Udukoni tubiri ukube udukoni dutandatu, wowe ca udukoni tubiri. Cudukoni. Akwiye kumwe Ukubeho udukoni dutandatu urebe ko utabona igisubizo ko kingana Ariko n'umunani. ubundi uvuga Ikirundi ni Umunani. Ikinyarwanda ni 600. Oya, udukoni tubiri Ariko ukubeho reka nkubaze. udukoni dutandatu. Reka nkubaze, Reka ubundi igisubizo uratekereza? utabona ari umunani. Udukoni 600 twose urumva wadusha. Udukoni 600. Tuguhe ikaramu n'ikayi uduce. Umunani ngo. Ubundi si ukuvuga kuki biterekeranye. Ahubwo we tubwira igisubizo cya nyacyo ngo uri umuyobozi. Kabiri gukuba gatandatu ni umunani. Ntabwo twamurenganya. Kabiri kuba n'ubusa. gatandatu Ni umunani. 80. Umunani. Kabiri kuba gatandatu ni Ni umunani. umunani. Ibindi uri kuvuga ntabwo utari kubikura se nta shayine nta na eke. Oya, mwese muri kimwe. Tica wo mu wa mbere Harya ngo muri- yatwigishije ko ari 800. Namwe reka muri inka. Ugize Inka kubara. ninde? Inka ninde? Inka ninde? Iwanyu rero wowe ukiga. Iwanyu ntumbaze ukuntu Wari uhari? batekereza. Wari uhari? Uko narabirebaga. Igisubizo nyacyo twabonye ni umunani. N'amashuri Ibyo bintu uri wize ni 600 ariko ceceka. Ah, ubwo ntabwo wabyumvaga ka ibyibiri. Ibiri mu buhe buryo? Ariko maze akanya Mu buhe buryo? Nahereye mbumba mwari muri impande y'ibiro byawe. Aho muzi ko mwese mushyireho ibiganza byanyu hano mbere. Hanyuma Dufashe iki wowe? Bafashe kumara nyine nk'abanyeshuri batoya bari hasi yanjye, mbafashe kuba mwamenya. Akitabi ntabwo riragushiramo. Ariko iyo umbwira ngo itabi ntabwo riraciramo akantu kareshya gutya, umwe ushatse kiragufata nkagupfumbatiza. Ariko kambanze mwebwe mwumve, noherekare mbumva buriya nari ndi hariya rega noherekare mbumva. Wumvaga tuvuga ngo iki? Numvaga muvuga ibintu bya imara ngo kabiri guteranyaho gatandatu. Ibyo ni ndabivuze. Ngo sorry, ngo kabiri gukuba gatandatu, ubu harya bavuga ngo ni 800. Ngo ni 3000. Dore rero ngo tubwira igisubizo kizima. Tubwire igisubizo. Kizima. Umuyobozi. Twabuze igisubizo. Dore ukuntu tubigenza, mugira gutya mukongera ukagarura, ukongera nawe ukagarura, nawe ukagarura, ongera ushyireho n'aka, nanjye nkahita ngira ute, ngahita nzana gutya, tugahita dukomeza 1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 Ubaza ngo iki? 12 40 1 tukaba tugeze 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ariko mani ibi byaturushye, mureke mbere. Dushaka ni ibiki? Mureke mbere, ntabwo twakura igisubizo. Basi tubwire foromire yacyo. Foromire urabona nyine twari kwa kundi twari turi kubigenza, ariko hari ukuntu mu mutwe nabaraga nanjye bikizana bigahita biza vuba vuba. Igisubizo ni 1000, sinzi niba mu None se sibyo twamubwiraga akigira gengo? Uretse nungutse ikindi gitekerezo cyo kugira ngo tubone icyo gisubizo. Wabonye 1000? Yes. Wabonye kangahe? 1000 guteranyaho iry'ibi guteranyaho wabonye kangahe? 600. No guteranyaho umunani nabonye mu biteranye vuba vuba mumbwire igisubizo. Bibaye 1,500,000. Nicyo gisubizo rero cya kabiri kuba Uzi gatandatu. ko ari byo. Ibyo bindi muri mwe 1,500,000. Ko numva se waya ntibyaga ibintu muri kuvuga biri. Uyu nguyu yavuze 800, numva uyu nguyu abavuze 100 rwose, nawe ubuvuze Twakomeje irindi guca kure, muca kure, nkajya numva umwe aciye, banza wumve se, umwe yaciye i Masaka, nka numva undi yaciye Kimironko, undi yaciye i Remera. Bite mu mibare? Nanjye rero Imibare yo baca he? Uretse wumve nyine ni urugero bashaka guca hirya no hino. Hirya no Nanjye rero nciye i Kabuga, mpita nza nikoreye n'igisubizo ku mutwe, nsanga ni utuke. Kuko nari Ubwo niwe wankemba. Ko se mwe mwana utangiye gutuka deregiteri, umva sha genda gake. Kubahana. Uri muto. Umva rata wavuze 800, uyu nguyu avuga icyaro kiri kungipimaho. Ni 100 navuze. Wavuze 100. Ubwonko Wowe bwawe bumeze wavuga angahe? nk'ubw'inkoko. Nanjye ni 100, ni 100. Ngaho mubiteranye mu Si 1000 se? 1000. Kurumva se, kurumva mwara muri kure. Kubera ko mwavuze kabiri ngo kuba gatandatu, mbese ni icyabiri kubera ko harimo kabiri. Ye. Animateur, Karume kweli.